ko imvane mwibyo ngibyo imenya ho ndi ko ari muri quartier yaso bemenya ahantu niyinjije ahantu nageze imana ihanyereke ihamvane ko yanyeretse ahantu ugira buri cyacyo bwibone n'ikibi cyane nuko ubwo ngubwo ndicara nyine muri gaze sinatinzemo ntabwo narengeje mu iminsi ibiri ariko iminsi ibiri nahamaze irangana n'imyaka kuko hari habi hanuka hari ibibazo barinda hari ibintu bibiki cyane mbese na ikigihe n'ibyo kurya nyine byari bitaraboneka ndavuga ndi mbega we igitutsi ari kimwe ari interahamwe zifunze waba urengana waba utarengana waba ugira gute izina ni interahamwe ubwo nanjye nariyo noneho aba basirikare bandekuye batabishaka batazi ko ndi umusivili urumva umuyobozi waba ashobora kuba yaragiye akabavuruga akabakubita akabahana babahaye igihano gikomeye cyane bitewe n'uko baje bakambwira barambwira ati mva baraje ninjoro ati niko rwa rutera hamwe rwadukubitishije rwaduhanishije rudukoresha amakosa ruri he ubwo nanga kwita ibyo zinina na bavuga inina hamwe ngo sinabyitaho ariko bagenzi banjye b'intera hamwe bakavuga ngo ngo kutita se ngo si wowe si wowe waje ni mugoro ko twe tumaze mu iminsi ni wowe ntabwo ndi nerahamwe bagaseka nuko nkumva bari shaka irindi zina bampamagara iryo nkumva rwose ni ukumpemukira ariko imana ikavuga ati nutitaba ntabwo uzavamo igihe kimwe hari habaye umukwabu ari mu gitondo hanyuma abasirikare nibo bari bawukoze batangira kwaka ibyangombwa abantu bari bavuye muri nibature abandi bari kujya ku kazi ubwo bantangiriraho ngira ingorane rero bantangiriraho ngifite bwa bwibone ngifite kagasuzuguro ngifite ya confidence yo kwigira umusirikare ariko bo urumva sinari kubakanga cyangwa ngo nigire umusirikare ahubwo narabibahishe ariko noneho biranga biragaragara banyatse ibyangombwa ndabibima ndabibima ariko nkumva afite bwa bwibone bw'uko ndi umurescape bw'uko ndi umusirikare wo mu ibanga hanyuma anyatse indangamuntu ndayimwima ndamubwira ariko se uranyaka indangamuntu ubu ntabwo ntundeba wowe uranyaka ibyangombwa bye ese urabona njyewe nagambanira igihugu wunde ureba ukomeze koza urabona nagambanira igihugu arambwira ati rero ibyo by'uko ureba by'uko usa ibyo simbyitayeho njyewe icyo nkwatse ni ibyangombwa urumva ahita ambwira nabi turumva wamuginga uti mpereza ibyangombwa byawe koze afande urabona uranyaka ibyangombwa ni ibihe se uri kunyaka urabona se ndi interahamwe urabona igihe ndi interahamwe ntundi ubu koko ntushobora no kureba ngo umenye interahamwe n'utari interahamwe arambwira ati ntabwo ibyo ngibyo ari byo ndeba njyewe ibyo by'interahamwe ibyo mbwira ibyangombwa byawe ndaseka ngiseka nagiye kumva numva arankubise nkubita urushyi mu gutwi amaraso yahise ava mu gutwi mbita mbona yuko ibintu ari hatari muhereza indangamuntu ayinjugunya mu maso ati mva imbere ntakwica ati mva imbere wakigwa arambwira nabi ati ngaho mva imbere genda ati mbese abona ko ashobora no kuba wamugana iwe no kunkubita nkaba nanapfa abona ko ndi ikigoryi nuko ndagenda ariko mpita mbona yuko ndavuga n'imana we imbega abasirikare we ni nabo harimo interahamwe ni nabo harimo abagome ni buriya se nkubise ankubise atambonaga ese ndibukanka ndasa ariko ndibuka ko hari igihe nigeze kurota mbona ngo umusirikare anyaka ibyangombwa ngo ndabimwima warandasa urumva rero byari binsohoyeho kandi nta kintu nyine imana iba itabwiye abantu ariko kubera ubugoryi bwabo ugasanga abantu bagiye mu bwibone iby'ubwibone ni ikintu kibi cyane gishobora no gutuma umuntu apfa abantu rero bazi ngo ubwibone ngo ni imisatsi ngo ni ibintu byo kwisiga ngo ni ibintu byo kugira byo kwambara
cyangwa by'ubwiza reka da ubwibone burya buba mu mutima nasanze amoko igeze kukubwira ko amoko ari ikintu kirenze abantu batanaze amoko burya n'ubwibone bw'umutima amoko n'ubwibone bw'umutima n'ubugome buba buri mu mutima urumva ibyo nibyo mbese nta abantu bakibwira ngo amoko ngo namazuru ngo ni namazina ngo ni ikireka da n'ubwibone buba buri mu mutima w'umuntu ukamubwira yuko ari icyo ari cyo ukamubwira ko ari icyo ari cyo noneho bikasanisha n'ubwoko buriho n'ubwoko yavutsemo noneho ukagenda ukibona ukagenda ukishyira hejuru noneho ubwa bwoko cyangwa se amoko akakuviramo ikigombe cy'ubugome cyangwa se cy'ibindi bintu bitari byiza urumva rero nibyo nari mbitse ntanabizi nayo nibikirikisha ntabizi ariko Imana yangiriye neza impagakiza kandi nakirijwe neza nta kwishushanya nyuma ubwo birakomeza numva ko nkubiswe niwumva ko mbabariye sinagira ubwenge ngo ibyo mbireke ubwo baravuga ngo umupfapfa umushe kuva umuhini ntabwo umupfapfa bwe bwamushiramo uretse Imana yonyine niyo ishobora kuguha ubushobozi Bibiliya niyo ivuga ngo bamwemeye bose bakizera izina rye ngo yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana Imana niyo ishobora kuguha ubushobozi butuma icyo kintu cyakugize imbata kigushiramo hanyuma ibyo biragenda ndakomeza mbana n'abantu ndakomeza na se ndibuka nigeze gukiza umuntu abantu bagiye kumwica abantu neza bamanyuye icupa bagiye kumwica ari ninjoro saa sita z'ijoro ndabyuka nakundaga kubyuka nkajya mu mutekano ninjoro ntawe unyohereje nanjye nkumva n'umusirikare ugenda nsanga bagiye kumwica mpita rero nigira umusirikare ndamukiza nakundaga kuvuga igiswahili ndabahamagara nigize umuntu w'umwafandi bara bose mbaka ibyangombwa ni leta bitamurisha bose mbashyira cini ya burinzi mbaka ibyangombwa ari abo bicanyi n'uwo bari bagiye kwica mbese nigira umuntu umeze nk'umuntu mbese ukomeye mu gihugu bagira ubwoba babona ko mfite n'akantu kwita ku kandi kahehe nta kintu nabaga mfite ni ibintu nabaga gusa nambariyeho by'ibitabo by'ibipapuro bidafite n'ikintu ubwo wa muntu bari bagiye kwica ndamusigarana abandi bagenda nk'abagiye kuzana ibyangombwa mbatse bahita biruka ubwo hari ninjoro mu gicuku wa muntu turagenda naramukubise wa muntu kugira ngo mubakize babone yuko hari umusivile nahise mukubita urushyi n'umugeri ndamushorera nk'ugiye kumufunga ariko numvaga ngiye kumukiza kuko muri uko kwigira umusirikare ngiye nakoragamo imirimo y'urukundo yo gukiza abantu yo gukanga abantu yo gukorera igihugu gutyo nta bundi bugome nakoragamo ni confidence gusa yo kumva ko ndi umusirikare nakizaga n'abantu nkabakiza nk'umuntu bari kurwana leta nuko naburaga naho mbafungiye numvaga najya no gufunga n'abantu nuko nabashorera nabageza hirya akabababarira ngaho mugende ariko ntimuzongere ntazabafunga uwo muntu we ariko namugejeje imbere yahahamutse ku buryo yageze munsi y'urugo iwabo avuze induru kugira ngo bamutabare kuko yari azi ko ngiye kumwica yari yarangije kwakira urupfu ariko ngiye sinangiye kumwica nangiye kumukiza atangira rero kunkubita ariko atangiye kunkubita mpita ngaruka muri sisiteme nyine yo kurwana ndikavaringa ntiyanjye nta kintu yankozeho nta cyakoze yafashe ijaketi turanubana arayica nuko ndiruka urumva rero nubwo nigiraga ibyo ngibyo nakuragamo ingorane nakura nanjye sinzi ukuntu nari narabaye rwose kuko nakuragamo ibigeragezo n'ingorane zikomeye cyane ako gace karatambuka ndibuka hari ikindi gihe nigeze kujya ku gikongoro aho mvuka ngezeyo ninjoro ndaryama ngo ndota ngo bamfunze ngo mbona marayika araza ngo asohoramo arankura muri gereza nyoberwa ibyo ari kubwira abashumba nti rero mu nsengero ishobora ejo kuzafungwa kandi ubwo nari ngiye no kwigisha niwaca mvuka ngo ngiye nzavuga ubutumwa abantu bazabone yuko nakijijwe ariko ngiye kwigisha mfite n'ako kantu kubwibone ko kwigira umuntu ukomeye ko kugira umusirikare aho mvuka babone ko mbi Kigali nshobora kuba ndi avandi no kuriya mwivuga butumwa habamwo ibintu
abantu bakora ariko bitwikirije ibindi. Iyo utahindutse ngo Imana ikugenderere, Imana igukure muri ibyo, ukora ibintu nawe bishobora kukugeraho ingaruka. Ndashima Imana ko mbese jyewe Imana ya hinduye amateka yanjye, igahindura ubugingo bwanjye. Icyo gihe nyine nari umuvugabutumwa, urumva nari nkiri n'umwana mu gakiza, ariko naje gukizwa, nshaka Imana, ndasenga Imana impindura amateka, kandi nayo yabigizemo uruhare. Urumva ko yari yambwiye ko nzafungwa, yabonaga ibintu ndimo ikamburira, ariko nkanga kubivamo. Nyuma rero nagiye ndigisha ariko cyumweru, ndavuga nti rero ubwo nabonye bazafunga, ngiye kuvuga ubutumwa ariko mvugire Leta. Mvugire Leta, mvuga ibintu by'ubuyobozi, mvuga ibintu by'abaturage, nigishe neza inyigisho itanteza ingorane. Ubwo ndigisha nyine, nigisha abantu, mbakundisha Leta, ndavuga nti mujye mu muganda, mujye mukora umurimo w'Imana, ariko mumenye ko mugomba kujya mu nama za Leta, mbese nkigisha ariko mvanga na politike kugira ngo ntafunge, kuko nari nabirose. Ariko cyari kumfunga cyari mu mutima wanjye, ntabwo cyari ku rurimi, kuko Imana yari yambwiye ngo nintabivana mu mutima izamara. Ubwo ndangiza kwigisha, baramberekeza, arantwaza ibitabo, ariko tugeze ku muryango wa gereza, bwabwibone burongera buragaruka bwo kwigira umusirikare. Ndamubwira nti mube mugenda, ndaje. Ubwo mpita nsanga aho abasirikare barinda, basuhuza nk'umusirikare mugenzi wanjye, nk'abasirikare bagenzi banjye. Bariyeri ya mbere nyinyuzeho, n'iya kabiri ndabasuhuza, iya gatatu ninjiraho, interahamwe zari zifunze. Cyaraziraga kuhajya wambaye usivire, uri umusivire, nta n'imbunda ufite. Ntabwo byabaga byemewe, kuko cyari igihe kibi cyane. Interahamwe zijagaraye, bakizifata, bakizivumbura mu mazu, bakizivumbura mu mashyamba. Ubwo rero nanjye nagiye aho ngaho kuri gereza ngo ngiye kugenda mbabwirize, ngo mbigishe, ngo ninjira i Kigali nzababwire ko mvuye kwigisha, n'interahamwe nazo nazigishije zakijijwe. Ariko urumva ni bwa bwibone bwa gisirikare. Aho ngaho umuntu wari uhayoboye abona kenshi umuntu w'umusivile unyuze ku basirikare, abasirikare nabo bari bageze ngo n'umusirikare mugenzi wabo. Aza rero kundeba ngo arebe uwo musirikare mugenzi we uri gukorera aho ngaho, kandi ari we uhashinzwe kuhayobora. Hanyuma wa musirikare turahura nsohotse. Ubwo nageze kuri wa muryango w'interahamwe, ntangira kubigisha n'abiwacu aho mvuka. Ntangira kubigisha nyine mbabwira ngo bihane ibyo bakoze, Imana yarabibonye. Ariko mwihane, mutihane, ubwo nyine ni akazi kanyu. Bakambwira ati ntabwo ari twe twishe iwanyu, ntabwo ari byo binzanye, nje kubabwira ngo mwihane. Gusa ufite ubwibone bwinshi nyine nk'umuntu w'umukozi wa Leta. Ndongera ndasubira hahandi mpura rero nyirizina n'uhakora n'uhayobora. Anyaka ibyangombwa. Icyo gihe rero bari batarafata indangamuntu basirikare, anyatse ibyangombwa, abona muhaye indangamuntu nta karita ya gisirikare mfite. Ubwo ibi yarambwiye ati ibintu byose ufite bivane mu mufuka, ndabimuhereza. Ahita abaza abasirikare ati kubera icyo uyu musivile yinjiye aha ngaha, mwamukinguye gute? Ese mupfana iki? Se uyu muntu yinjiye gute? Mbese barajomererwa, barya indimi, birabayobera nabo ukuntu bandekuye ko ninjiye muri confidence ya gisirikare, ntibari kunshifona. Ubwo rero yahise avuga ati okay, mugende mumufunge. Ahita bagenda baramfunga. Hanyuma ubwo ngubwo arigendera, abagore bategereza ko nza baraheba, n'aba pastori bategereza ko nza baraheba. Ninjiye muri gereza. Ubwo ni ukuvuga ngo nageze ku muryango wa gereza, banyururu interahamwe barambwira ati rero kuramo inkweto hano iwacu, ntawe winjirana inkweto. Za nkweto baba barazitwaye, isaha nari nambaye baba barayijyanye. Kigali nzaniye interahamwe, nyoberwa iyo dosiye ukuntu nzayikira. Ati ntaso nimukingurire interahamwe. Ibyo yaje gukora aha ngaha murabizi, ivuye i Kigali nkuru. Ntabwo rero jye nari nzi yuko hari interahamwe y'umututsi baho. Nuko reba, bakwitaga interahamwe ugapfa udapfuye. Numva birankajya mbabwira nti rwose nimumbabare, ntabwo ndi interahamwe, jyewe nimvuka kuri uyu musozi, nimubaze abantu bose. Imana yashakaga ko ubwo nemera ko ndi interahamwe, ko imvane mu ibyo ngibyo, imenye aho ndi, ko ari muri karitsiye yazo, mbemenye ahantu niyinjije, ahantu nageze. Imana ihanyereke, ihamvane, ariko yanyeretse ahantu agira buriya icyaha cy'ubwibone n'ikibi cyane. Nuko ubwo ngubwo
ndicara nyine muri gaze sinatinzemo ntabwo narengeje mu iminsi ibiri ariko iminsi ibiri nahamaze irangana n'imyaka ibiri kuko hari habi hanuka hari ibibazo barinda hari ibintu bibiki cyane mbese na iki gihe n'ibyo kurya nyine byari bitaraboneka ndavuga ni mbega we igitutsi ari kimwe ari interahamwe zifunze waba urengana waba utarengana waba ugira gute izina ni interahamwe ubwo nanjye nariyo noneho aba basirikare bandekuye batabishaka batazi ko ndi umusivili urumva umuyobozi waba ashobora kuba yaragiye akabavuruga akabakubita akabahana babahaye igihano gikomeye cyane bitewe n'uko baje bakambwira barambwira ati umva baraje ninjoro ati niko rwa ruterahamwe rwadukubitishije rwaduhanishije rudukoresha amakosa ruri hehe ubwo nanga kwitaba iryo zina interahamwe bavuga interahamwe nkumva sinabyitaba ariko bagenzi banjye b'interahamwe bakavuga ngo kutitaba se ngo ubwo si wowe si wowe waje nimugoro ko twe tumazemo iminsi niwe ntabwo ndi interahamwe bagaseka nkumva bari nshaka irindi zina bampamagara iryo nkumva rwose ni ukumpemukira ariko imana ikavuga ati nutitaba ntabwo uzavamo nanjye simenye ko rero ari imana yantanze abantu bishushanya n'abantu mbese badakiranuka n'abantu badakora imana mu kuri imana izabareka bakubitwe inkoni z'abanyabyaha nuko icyo akoze araza vana ferabeto vana usinga rwari rukingishije urugi arampamagara ati si kiriya nditaba noneho ndagenda arankubita umusirikare arankubita umva bize gukubita arankubita yirinda amagufwa yirinda kugira ahandi hantu ariko aranyumvisha ko arankubita mu mugeri ankubita igita nkubita icyuma aranyumvisha kugeza igihe numvise amajwi anyemeza ko ndi interahamwe avuga ni mbabarira ninongera uzanyica ati we ati ndagukubita kugeza igihe sonanye kubaza bazayoberwa isura yawe ni naba aribo barapfuye rwose imana ntiyashaka ko nkomeza kwitetesha ibyo ngibyo arangije araruha nawe arandeka arongera njugunyamwo waburakeye nuko nyine nguma kuri iryo kosi icyo akoze ku mugoroba wundi nibwo za nterahamwe rero sasa twaganiriye noneho zingirira impuhwe n'izi wacu nibwo bambwita ariko se wowe atubwuza ariko ari ku muntu ufunga hano agafungura atuzi yuko afite mushiki wawe wo kwa se wanyu ese nini umusiri barambwira ati ni umusirikare witwa Kazungu ahubwo ati se zitwa Kazungu si we ipeje wa hano ubwo rero wowe udupfe nawe upfe se bundi wazize iki mbese ntangira kubabwira ariko nkajya mbahisha bwa bwibone bwanjye bati rero wowe twari twagize ngo waje no kutuneka n'ibyo wigize kuko turakuzi ati none rero naza kudusura kuko hari abo bagomba kugemura hari abo bagomba kwishyira mu zindi gereza ati naza umuramutse umwibwire ati nawe ubundi bazakugemura rwose bakaza nawe uzamanuka ufite dosiye mbi cyane nuko ni murakoze aje rero uwo muramu wanjye aje mpita mpindura rero ndamubwira ariko se umuntu azajya aza urumva nashyizemo n'akantu kameze nk'akanyoma nta kuri kwari kurimo ariko nyine nta kundi nari kubigenza kugira ngo ndebe ko navamo ko gereza yari indiye cyane ahubwo ariko se umuntu azajya aza gusura muramu we bahite bamufunga ati se muramu wawe ninde ntago muzi nari numvise ko ari mushiki wanjye warongowe n'umusirikare narinje kubaririza ngo ndebe ko ntamubona ngeze rero ku muryango ntibahita bamfunga ati se mushiki wawe ninde mvuga umugore we mvuze umugore w'umutima urikanga aravuga ati ati ndagukubita ashaho urambeshya ati nasoni ati bwose ninsanga atari we ni wowe gusa agiye nimba hari aho umuzi uzamubaze ati ni mushiki wanjye ati sawa ati gumamo ati ndaje aba aragiye bwiwe mushiki wanjye ati uzi ufite musaza wawe witwa gutya na gutya ati ndamufite aba i Kigali ati ntabwo ari i Kigali tarafunze ari hano hepfo muri gereza ati se atego ati hubwo arararamo ati tujye nimba ariho duherekeze ugende udufungane
ati ntabwo nongera kurara muri musaza wanje ari muri gereza ati guma aho ngaho ngende muzana ubwo nuko yaje ahita yurira moto aravuga ati sohoka baguhe ibintu byawe bari bamyambuye barabimpa naba basirikare barambwira ati tubabarire nako twari tuzi yuko uri umuvandimwe ati wihangane nyine wayobye inzira wakoze amakosa nyine namakosa wakoze niyo yaguhanishije ntabwo ari twebwe cyakoze uwe muntu w'umugabo kandi nta ntumuturegeho ni muhumure rwose baranshorera ndagenda kwa Fandi barama amazi ndoga ndakaraba ariko ninjoro Imana yaransanze ira ni ukuvuga ngo iransanga impijambo ry'urukundo inegeka gukunda abantu impijambo ry'urukundo wumva mbese ndi kumva amagambo y'urukundo nemera kwihana nemera gukunda abantu nemera kureka ibyo byose noneho numva ndatsinzwe ndavuga Imana nimbona mvuye muri gereza ntabwo nzongera rwose kugira umusirikare nta nubwo nzongera ibi bintu by'ubwibone ibi bintu by'ibi bintu kuko nari nabonye marayika ntunga urutoki ngo nutava muri ibi nzakwica nemera rero kubivamo nuko ndasohoka gutyo barambwira ati rero wowe ivuga ubutumwa uko ushaka hano hose atuhumure nawe uzongera kugufunga sinongeye nongeye kuvuga ngeze I Kigali ariko noneho nca bugufiya wabimenye nko muri za 96 ndi gutanga ubuhamya ibyambayeho abarokore nibwo batangiye kumenya ibintu byambayeho nuko nafunzwe natinye kubivuga ariko maze gukira no kwihana muri uwo mwaka wa 96 rero ninjiye muri stade nyine yo gukorera Imana ntangira mbese kugira urukundo noneho mpindura uburyo bwo gukora ndibuka najyaga ntwaza abantu bahungutse nkabatwaza nkabagirira impuhwe ndi muri stage y'urukundo nyine n'ubwibone bwashize ntangira kubatwaza nkabatwaza gutyo njya kuhagira abantu muri CHK njya kubagasengera njya kuvuga ubutumwa ntangira gutyo mfasha abantu nta noneho nahonze nitonze aho rero harimo nyine ubutumwa bwinshi harimo ubuhamya bwinshi biza muri rya somo ryitwa gukorera Imana niho ribiza ubwo rero icyiciro kindi cy'ubuhamya bwanjye buza mu gihe cyo gukorera Imana niho buza ko nakoreye Imana mbere ya Jenoside na nyuma ya Jenoside aho rero niho harimwo ubundi buhamya bwo gukorera Imana ni ukuvuga ngo namaze gukira neza ninjira mu murimo w'Imana nkorera Imana nari umusore nkorera Imana nditanga uburyo bwose nkoresha imbaraga nkoresha ubwenge nkoresha ubutunzi nkoresha icyo nari mfite cyose n'umwanya nkimarira mu murimo w'Imana ariko Imana igenda impa amasezerano rero nzagaruka ku gace ko guhera muri 93 ngende ngeze nko nyine nko muri 94 Jenoside irangira abafite igihugu aho nahaboneye izindi mbaraga zikomeye cyane naho tuzaganiraho umva ukuntu narokotse umva ukuntu Imana yandinze umva ukuntu ntabwo nigeze mpunga mu mujyi wa Kigali bawufashe ndimo sinigeze mpunga kandi nari ndi mu bahigwa bagomba kwica aho rero hari ubuhamya bukomeye kandi numva bwakomeza abantu ubwo nzabutanga nabwo ningera mu kindi gice numva rero ubuhamya bwa Nyagace gatoya nkashorera aha ngaha hanyuma yenda tukazakomeza ubutaha nguha ubuhamya bwo gutabarwa n'Imana ubuhamya bwo gutabarwa n'Imana ukuntu Imana yantabaye no gukorera Imana biba bivanze gukora Imana bivanga no gutabarwa n'Imana kuko haba aho hose haba arimo amasezerano gukorera Imana amasezerano gutabarwa kugirirwa neza ibigeragezo aho harimo ibintu byinshi cyane ariko ubu ndashima Imana ko aho ngeze numva ngeze ku rwego nanjye ubwanjye mbona ntateye nta kibazo nteye haba ku itorero haba mu gihugu haba no ku mana yanjye haba no ku muryango wanjye nanjye mbona rwose mfite confidence nta kibazo murakoze Imana ibahe umugisha.